Igice cya gatatu. Amahirwe Abayuda barusha abandi. Nuko Abayuda barusha abandi iki? Cyangwa se gukebwa kumaze iki? Abayuda barusha mu buryo bwose. Irya mbere ni uko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Mbese ye, niba bamwe muri bo batizeye, kutizera kwabo kwahindura ubusa gukiranuka kw'Imana? Ntibishoboka. Ahubwo Imana iboneke ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi nk'uko byanditswe ngo, mu magambo yawe uboneke kukiranuka kugira ngo utsinde n'ucirwe urubanza. Ariko se niba gukiranirwa kwacu guhamya gukiranuka kw'Imana, tuvuga iki? Mbese Imana irakiranuka kuko ihanisha umujinya? Ibyo mbivuze nk'umuntu, ntibishoboka. Iyo biba bityo Imana yazacira itabari mu isi y'iteka. Niba ibinyoma byanjye bituma ukuri kw'Imana kurushaho kumenyekana bikahesha icyubahiro, ni iki gituma nanjye ncirwa urubanza nk'umunyabyaha? Kandi ni iki kitubuza gukorera ibibi kugira ngo ibyiza bibeho? Nk'uko batubeshyera kandi bamwe bagahamya yuko ariko twigisha, abagiye batyo bazatsindwa n'urubanza rubakwiriye. Urutare ibyaha bifite ku bantu, nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta? Oya da, habe na gato. Kuko tumaze guhamya Abayuda n'Abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha nk'uko byanditswe ngo, nawe ukiranuka n'umwe, nawe umenye, nawe ushaka Imana, bose barabye, bose bahindutse ibigwari, nawe ukora ibyiza n'umwe. Umuhogo wabo n'imvi irangaye bareganishije indimi zabo, ubusagwe bw'incira buri mu minwa yabo, akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso. Kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo, inzira y'amahoro ntibarakayimenya, kubaha Imana ni kuri imbere yabo. Tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ari yamenyekanisha icyaha. Gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ariko none hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuye kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye. Niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizeye amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiraga. Kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishirize uwizeye Yesu. None se twakwirata iki? Ntacyo. Ntayahe mategeko yabitubujije? Nayo imirimo? Reka da, ahubwo twayibujijwe n'amategeko yo kwizera. Kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Mbese Imana ni iy'Abayuda bonyine? Si iy'abanyamahanga nabo? Ye, ni iy'abanyamahanga nabo. Kandi ubwo Imana ari imwe izatsindishiriza abakebwe kubwo kwizera, n'abatakebwe nabo bizabatsindishiriza kubwo kwizera. Mbese none duhinduza ubusa amategeko kwizera? Ntibikabeho, ahubwo turayakomeza.